Mama w'abana amajije kuba yapfa, ubwo umukecuru niwe wafashe inshingano zo kwita ku bana. Kumbe yari afite abana babiri, Ellen na Alicia. Ubwo Ellen yakundaga kuba yazana abagabo mu rugo, disi undi yari umumansera ari kubyiga. Ubwo niko kureba mukuru we, abona yizaniye n'umugabo afite n'ibibuno disi we. Arangije niko gukomeza kureba umwana ubona ko anyotewe no kuba muri ubwo buzima mukuru we wabayemo. Ubwo umukecuru niko kuba yamubwira ati mwana wanjye ntukite ku by'isi kuko birarura nta cyiza bikugezaho. Ubwo Alice nawe niko gukomeza kubwira umukecuru ati humura rwose mukecuru. Ubwo umukecuru niko gukomeza kubwira umwana wiwe ati mwese rega ntago mwaba kimwe, ati wowe ugomba kujya mu by'idini kandi ukaba waba muzima kurusha Ellen mukuru wawe. Ubwo Alice nawe yikiriza cyane gusa akomeza areba hariya. Ubwo baratwereka umukecuru nawe yari ari gusoma igitabo, cy'ikibi n'icyiza, avuga ati mana yanjye ndagusabye ukomeze kundindira abuzukuru kandi ubarinde ikibi nk'uko wabikoze ku bandi bantu. Ubwo akiri aho ngaho Ellen nibwo kwinjira aho ngaho ambwira ati se mukecuru waramutse gutera, ati ubu ngubu rero nanjye ngiye kuba nagira ibyo mba nditaha aha ngaha. Ubwo umukecuru niko gukomeza abwira umwuzukuru we ati mwuzukuru wanjye nkwaye umugisha, ati kandi Imana ikomeze kukurinda ikibi ndetse ikomeze kuguha imbaraga zo gukora icyiza mu byo uri gukora byose. Ubwo umwana niko kubwira mukecuru ati yego rwose mukecuru, ati ngomba kuba nakora ibyiza ntabwo ngomba gukora ibibi. Ndakwibutsa kuba wareba niba warakoze subscribe, nusanga utarayikoze uyikore, ujye muri comment tubwire ukuntu uri kubona iyi nkuru, nuyishimira ube wakanda like, wisharinge no kuri bagenzi bawe. Ubwo Alice amaze gusezera mukecuru amaze kumubwira ati ngiye kuba nakora ibintu hanze, niko kuza yikuramo ya myenda y'ababikira, avuga ati ubu kandi mukecuru azinga afite umwana muzimara. Niko kuba yaza hano afungurana ya shati atangira kuba yakomanga ku muryango wari uraho. Kumbe uyu mwana situramenya uwo ari we, ariko nawe turabona yambaye nk'uko mukuru wiwe Ellen aba yambaye. Ku kanya hasohotse ikigabo cy'igisaza kiri kwinywera n'inzoga. Disi wa mwana w'umubikira nawe banza ari akamarine, ahubwo ari rwa ruhu rw'intama, ruba ruri mu birura. Ubwo umwana nawe yinjiye muri gato atangira guhamagara wa musaza, aramubwira ati se sheri, atajya kuba yamusoma, aramubwira ati oya waburetse ati cyambere nta amafaranga urabizi. Kumbe umwana nawe mbanza yari indaya yigurisha. Ubwo umusaza yatangiye kuba yakora mu ikofu ubona ko umwana yishimiye ibintu bagiye gukora. Arangije umusaza aramubwira ati fata aya ngaya, ati nituba twasoza ibyo tugiyemo ndaza kuguha n'andi. Ubwo umwana nawe tubwo amafaranga abonetse twatangira. Ubwo igisaza nacyo cyagiye ku mwana aho ngaho kirakubita. Ukuvuga ngo ibintu by'umwana aho ngaho cyaragiye kirabyangiriza. Cyasohotse kiri kumubwira ati ya ati so reba, ati uyu munsi waje utandukanye pe, ati niyo mpamvu ngiye kukongera n'andi mafaranga kubera ukuntu wankoreye utuntu dutandukanye. Ubwo umwana nawe yakomeje areba ati ntabwo byakunda, ati nyongeye andi mafaranga. Ubwo umwana yatangiye kuyabara aravuga ati ati amafaranga yose ra, ati ubu ngubu nayo nkoreye umunsi umwe. Ikigabo cyasigaye aho ngaho kivuga ati aka kana rwose, aka kana kabikoze neza. Ubwo umwana amaze gukora ibyo ngibyo yaraje aryama aho ngaho mu rugo. Ubwo murumuna wiwe Ellen nawe yari yibyukiye mu masuku, avuga ati uyu munsi ndaza kwakirira abagabo banjye ahantu hasa neza. Kumbe ntabwo ari wa mwana wari uryamye, ni mukecuru wari uryamye. Tangira kumva umuntu uri mu masuku aho ngaho niko guhaguruka ariko uvuga ati babana sinababujije gutondanga ibintu hano mu nzura, ati ubu ngubu wasanga ari ba bagabo bagarutse aha ngaho mu nzu. Ubwo umukecuru niko kuba yabyuka ngo ajye kureba ibintu biri aho ngaho mu nzu. Atangira kuba yakomanga ahamagara ati Ellen. Arangije Ellen niko gusohoka yifatiye umukoropesho, aramubwira ati se mukecuru urabyutse ra? Umukecuru niko kuba yamubwira ati ubu naringize ni ba bagabo bawe wagaruyemo hano mu nzu, ati ubu ngubu numvaga muri kunsakuriza rwose, ati numvaga muri kunsakuriza niryamiye, ati kandi nta munsi nakubuza kuzana n'abagabo aha ngaha. Ellen ati sari icyo wagutwaye? Umukecuru ati se ubundi wahindutse wowe ukajya kwiga iby'idini, ukajya kuba umubikira,
tukava muri izo ngeso zawe mbi. Ubwo Irene niko gukomeza kubwira mukecuru ati ubu ngubu narakuze ngomba gukora ibyo nshatse, ati kandi ubuzima bwanjye ntabwo bukikureba njyewe narakuze, ati genda wite kuri Alice njyewe narakuze. Mukecuru ati mwese muri abana banjye ariko ati ikindi kandi ngomba kubitaho kuko n'igihe baba basigaranye mama yansigiye inshingano. Irene niko kumubwira ati se none uragira nzabigenza ute? Mukecuru aramubwira ati wari uri kwiga wakakomeje kujya kwiga ubuganga ukabusoza, wakagombye kuba uri kuvura abantu, ntabwo wakagombye kuba uri kwiyangiriza uri kujya mu burayi. Irene niko kumubwira ati none niba byaranini uragira nzabigenze gute? Ubwo Irene yasigaye aho ngaho avuga ati asye abakecuru b'iyi minsi. Ubwo mukecuru yaje aho ngaho atangira kuba yasenga. Ubwo niko kuba ari aho ngaho abona Alice araje na Kanyamuneza desi umwana twamubonye ntabwo ari shyashya nawe ubwira mukecuru ati amasengesho rwose yambigenze neza. Ubwo mukecuru niko kwishima nawe ari kuvuga ati mfite umwuzukuru muzima. Ubwo umwana nibwo kuba yatangiye kuba yamubwira ati ariko mukecuru ati nanjye ibyo kuba umuntuza Bikira Mariya nsigaye mbona ari ibintu byiza, atubona ukuntu batwigisha ibintu byiza ati kandi ati mba mbona ntacyo bintwaye. Ubwo umwana niko kujya ku ruhande mukecuru asigara aho ngaho. Ubwo nibwo kuba yatangiye kuba yatekereza ari gukora amasuku mu gitondo abona umugabo yisohokeye kwa Alice. Aravuga ati Alice aracyakira abakiriya. Ubwo hari umuntu wari uri gukomanga ku rugi, arangije umukecuru aba yasohoka asanga akabogisi gafunze neza. Aravuga ati iyi bogisi ninde uyirambitse aha ngaha? Ubwo niko kuba yareba hirya no hino ari kwibaza umuntu waba ushyize bogisi aho ngaho. Arangije arebye amagambo yanditse aho ngaho aravuga ati wa mugoroba ca ati cyagiye twabikoze neza, ati ndifuza ko wazagaruka, ati kandi akenda k'imbere yawe wabaye wagasiga hariya kandi niko nari nkuzaniye ube wagafata. Ubwo umukecuru yinjiye mu nzu ari kuvuga ati Alice arananiye. Ubwo niko kugaruka gukomangira Alice ari kuvuga ati Alice ibintu yikora asigaye ajya kuryama no mu ngo z'abandi bagabo. Alice niko kuba yasohoka. Umukecuru aramubwira ati sinakubwiye ibintu buri kwikora? Ati reba umugabo wagiye kuryamana nawe ibintu akohereje. Alice aravuga ati se wowe mugabo kandira? Ati reba ibyo abagabo bawe wakohereje nyine. Ubwo umukecuru niko kuba yamufasha gufungura aramubwira ati kandi njye sinkunda n'uburaya bwawe ukorera kandi ukabukorera no hanze y'uru rugo. Alice niko kuba yamubwira ati ariko njye sinzi ibintu uri kuvuga, ati kandi nanjye sinkunda amagambo uri kumbwira. Alice niko kureba hirya no hino abonye nta muntu uri kureba, arongera afungura ya mano yitonze niko gutangara. Ubwo niko kuba yakuramo akenda k'imbere kumbe wa mwana nawe ari kuza. Ababonye Alice ari gukuramo akenda k'imbere arangije baragafunze, funga ka kabogisi vuba. Ubwo Irene nawe araza aramubwira ati se iyo ntuze yanjye yikuye? Irene aravuga ati ni mukecuru yizanye arambwira ngo impano yanjye ngo nasize ku mugabo ngo twaryamanye. Ubwo Irene niko kuba yamubwira ati yo ati nagiye koga ahantu nyikuramo, ati ba wansubiza ibyanjye. Ubwo batangiye kurwana isutiye y'umukobwa. Arangije Irene aramubwira ati wowe bitwaze gake, ati kandi nta nubwo bikureba iby'ubuzima bwanjye. Ubwo Alice yasigaye aho ngaho yumiwe. Ubwo umwana hashize igihe yatangiye kuba yarwara. Ubwo umwana yatangiye kuba yakirwarisha kugira ngo umukecuru ataba yamubaza iby'iriya mpano bamuzaniye aha ngaha n'aho bayikuye. Ubwo umukecuru nawe niwe uko ahangayika azi ngo yise ku mwana ari kumuzanira imiti ari no kumupima ngo arebe ko afite umuriro. Kumbe umwana yari yuzuye ububandi nawe nubwo ari ikirura cyari cyihishe mu ntama. Ubwo umukecuru yakomeje kuba yamubwira ati mwana wanjye humura uraza gukira. Kumbe umwana nk'uko tubizi yari ari kuba yakihisha umukecuru ntabwo yari arwaye. Ubwo umukecuru amaze kuba yasohoka mu cyumba umwana yarahagurutse na bwa bukanzu bwiwe butoya aravuga ati ubu ngubu ngiye kuba najya mu kazi. Ese mukecuru ababona narwarara? Ati n'ukuntu ndi mwiza, ati ubu kandi yanjyanye mu babikira yumva njye najya kuba umubikira, ati njye ntabwo naba umubikira da. Ubwo umwana yatangiye kuba yashaka ikintu mo aho ngaho, kumbe yari telefone. Tangira kuba yakihamagarira, tangira kuba yavuga ati se sheri, ati waramutse gute? Ati ubu ngubu nanjye nibwo mbyutse, ati kandi ndabona uyu munsi mukecuru agiye kuba yagenda ku rusengero, ati sinzi n'ubu waboneka ukaba waza tukaba turi kumwe da. Ati n'ukuntu nkukumbuye, ati ngiye nkumbuye kubinkorera kwa kundi ubikora unteruye,
Disi umwana yari amaze kuba yafata imico mibi, niko kuvuga ati shira agiye kuza mu kanya abe yabinkorera. Ubwo amasaha yakomeje kuba yagenda, umukecuru niko kuba yasohoka afashe n'ishapure agiye ku rusengero. Ageze ahangaha ahura n'umugabo barakubitana. Ubwo umukecuru niko kuba yabwira umugabo ati ariko abana b'iki gihe mwabaye kira. Ubwo ikigabo nacyo niko kumubwira ati ariko abantu mushaje mwagiye mureka kwanduranya, mukaba mwagenda mu muhanda mureba. Ubwo umukecuru nibwo yavuze ati ariko uyu mugabo ko ari kujya mu mpande z'urusengero kandi akaba ariho tuba bite? Ubwo umugabo nawe yaje yisetsa, umukecuru ari inyuma yiwe ari kureba abe yareba umuryango umugabo agiye kwinjiramo. Ubwo umugabo nawe yageze ku muryango aho ngaho aba yatangira gukomanga. Umukecuru ubwo ngubwo yakomeje kuba yahagarara aho ngaho ngo arebe umuntu ufungura, kumva Alice yatangiye kuba yamuturuka inyuma. Ubwo umukecuru ntabwo yari abizi ko Alice yaje atangira kuvuga, aravuga ati se mukecuru, ati none uri gucunga ibiki kuri aha ngaha? Ubwo Alice na umukecuru aravuga ati nengize, ati niwe uri muri iriya nzu. Ubwo bakomeje kubona bari aho ngaho babona Ellen arasohotse n'akajipo gatoya. Ubwo umukecuru nibwo kuba yakubitwa n'inkuba avuga ati ibi bintu se bibaho? Ati Ellen wanjye ntabwo yabinkora. Ubwo Ellen yatangiye kuba yakurura umugabo mu nzu. Ubwo Alice aho ngaho nawe yatangiye kuba yakumirwa ariko avuga ati ibi bintu se bibaho buriya? Ubwo Ellen nawe aho yari ari mu nzu yatangiye kuba yakurura umugabo ariko avuga ati ubu ngubu ngiye kubiguha ibintu bikubite. Ubwo ikigabo nacyo niraye kiri kuvuga ati shiri rega nari nkumbuye kuba nagukubitira hejuru. Ubwo ako kanya bataratangira nibwo umukecuru na Alice binjiye. Ikigabo nacyo kiba cyatangira guhaguruka, ubona ko kigirishijwe amasoni, kumbe na Ellen ubwo ubwoba n'isoni byari byakishe. Ubwo ikigabo gitangira kumubwira ati se ahantu wanzanye sinari nzi ko hafite umutekano ra? Ati se wambwiye ko umukecuru wagiye kuba yajya ku rusengero, ati ko tuze kuba turi twenyine dutuje? Ubwo igikobwa aho ngaho nacyo cyatangiye kwigirishwa amasoni. Ikigabo kiravuga ati ngenda nigendeye kwanza, ati sigarana ibibazo byawe na famiye. Ubwo umukecuru yatangiye kuba yarira avuga ati Ellen ibi ni ibiki uri kunkorera? Ati nawe ushaka kuba nka mukuru wawe? Ubwo nako katangiye kwigirishwa amasoni kavuga ati mama, ati nanjye byarancanze pe, ati kandi ikindi simeze neza ukomeza kumbwira amagambo ameze gutya. Ako kanya yatangiye kwifata mu nda atangira no kuryama hasi, bigaragara ko ari gucika intege. Aka kana turakazi ni akabandi gakunda kubyikoresha kugira umukecuru atakabwira amagambo menshi. Ubwo batangiye kuba bakajyana bakarandase, ubona ko gafite ikibazo. Kumva umwana ibyo yari yishoyemo yabivanyemo, yaje kuba yabikuramo inda. Ubwo mukuru we yaje guhinduka Alice, abona nta kundi umuryango wose utaba ibirara, tangira kuba yakita kuri murumuna wiwe Ellen. Ubwo yaje avuga ati Ellen humura umwana araza kumera neza, kandi humura umwana azavuka ameze neza. Ubwo Alice yakomeje kuba yabwira umukecuru ati se umeze ute wowe? Ubwo umukecuru niko yababwira ati bana banjye ntishema no kuba mwarahindutse. Ati nubwo Ellen yakuyemo ibi byago. Ubwo Alice niko kuba yamubwira ati mama, ubu ngubu tugomba kwitanaho nk'umuryango, ntabwo tuzongera kwishora mu bikorwa bibi nanone. Ubwo umukecuru niko yakomeje kuvuga abwira ati bana wanjye mwari kuba mwarahindutse mbere. Alice akomeza kumubwira ati ariko ubu ngubu ureba uko tumeze umuryango wacu urishimye. Ubwo niko kuba umukecuru yahaguruka amubwira ati ngaheba wita kuri murumuna wawe, ati wumve n'ukuntu umwana ameze.